Twongeye kubaha ikaze rumwe se mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV z'uyu wa mbere itariki ya gatanu kwezi kwa gatandatu mwaka 2023. Nyuma rero y'incamake twari turimo mu kanya kashize rero tuje kuba tuganira mu buryo bugiye burambuye ari nako turimo nafatanye kuri batandukanye barimo J ya Sana. Serge umeze ute? Umeze neza. Umeze fresh? Musaba cyane kabisa. J ya Sana bimeze bite? Amafaranga 200 nuko abantu bamaze kubimenyera niko rubuze kuyigura. Ubwoko bwose bugiye butandukanye, yaba ikozwe mu mwembe, yaba ikozwe muri pome, yaba ikozwe mu icunga, ndetse zose ukoresha tuno ziteranya ukaza kongeramo inkeri, biraza kuba ubwoko bwa kane. Ahantu hose waza kubuyasanga, haba mu supermarché, amahoteli, ndetse n'ahandi hose hagiye hatandukanye, ku giciro cy'amafaranga 200. Hamagara kuri 0822 12 14 44. Hanyuma rero barangure bayiha abana abantu bakuru. J ya Sana umuntu wari wese, umuntu wese yemerewe kuyo kategori burimo yose kabisa. J ya Sana igenda igukiza ibibazo bigiye bitandukanye hirya no hino ku isi. Hanyuma rero reka nkubwire ko uyu munsi cyane rwose, hanyuma uyu munsi nta kintu ngira ngo cyavugwa cyane kurusha igikombe cy'amahoro, kuko bivuze amasaha 48 arashize agiye gushira, agiye gushira finali ba 48 arashira mu kanya. Eh, mu kanya. Ariko navuga ko umuntu ufite ahuriye na Rayo we aracyari mu birori, ibirori bizarekera ko shampiyona yatangiye. Haje ndi shot kuko bagumana no gukina Super Cup. Bagumana no gukina Super Cup. Wabona byari president yavuze byuko twari ibikombe bibiri abigezeho nta wamenya cyane, kuko aracyafite gondo afite kuba akina Super Cup akayitwa yaba ibikombe bibiri nuko abivuze. Abagize amahirwe rwose kandi Super Cup bagitanga igikombe kiruta ibindi cyane, ko nabonye aperita nagishoboye byo gukuranwamo byo gutwara Super Cup. Ntabwo ari ibintu byayo pe. Rero ngira itanga sho aperi gukina umukino wa nyuma si ibintu byayo. Iyo ushaka ibintu byo kwizirika ku bintu birebire byo gutwara shampiyona igihe kirekire. Hanyuma rero ku wa gatandatu ihuye byari ibirori, ikipe ya Rayon Sports itwara igikombe itsinda ikipe ya APR igitego kimwe ku busa, igitego cyasinzwe na Nyirayimana ku minota 40 w'umukino. Igitego cyaje mu buryo busubiza mu mateka igikombe cy'amahoro, kubera ko igikombe rikaheruka Nyirayimana igikombe yaheruka muri polisi 2015 n'ubu kigenewe watsinze icyo gitego agitsinda Rayon. Hajya bura ntibimeze kimwe atwaye ibikombe bibiri ntuzateye kufura nge bangwe bimeze kimwe yari kufura ubushize ubwo rero nyuma y'imyaka 8 ateruye igikombe atwaye igikombe cy'amahoro ku gitego yatsinda Rayon, bigaruye igikombe yari yitwaye akigaruriye mu gitego kimwe ku busa. Ubwo wenda baratwereka kuko yagitsinze amashusho agaragaza resume y'umukino. Ni match navuga ko ikipe ya Rayon yo yari irimo cyane kurusha mu buryo bwa finali, kuko finali iratsindwa n'ikinwa. Ushobora kwitwara neza mu finali ugakina neza ugakina umupira ukaba wagira possession, ariko igisabwa kuko nta kundi kwikosora kuba guhari, igisabwa ari ugutsinda. APR rero birangira igaragaye ko ifite imbaraga nk'imbere ya Rayon, cyane cyane kuri matches navuga ngo ziba zino ebyiri ziheruka, ariko bafite n'indi igomba kuzabahuza ya wende abantu barano igitego kuntu cyagiyemo ikindi offside. Ana rero yabanje kuraho uwitwa Fitina ariko mukavinga Eric yamaze kugeramo. Ahangaha ntago bagaragaza, ahangaha urabona ko Eric yageze cya gitego ariko Eric iyo yagezemo imbere noneho bahita asa nk'ugaruka inyuma asanga ba ngo rero ni gutyo byari byifashara kuri stade ya Huye. Ariko nk'abantu twari turi hariya hari ubusesenguzi twakoreye hariya ku kibuga kuri stade bijyanye n'uko na modeli yari hari mu kintu kirangira, turavuga tutireka turiho ku mukino wagenze kugira ngo kwa mbere tuzagera na kamwe tuzaba twibagiwe. Uyu ni umuzamu uhamagaye mu kipe y'igihugu. Reka rero dukurikire ubusesenguzi bw'umukino uko byari byifashe muri stade ya Huye, hanyuma twe turagaruka tureba ibindi byakurikiye nyuma y'uko uyu mukino urangiye. Mpuzamahanga ya Huye yarangiye imikino ya nyuma y'igikombe cy'amahoro, ni ukuvuga umwanya wa gatatu ndetse n'umukino wa nyuma finali. Ikipe ya Kiyovu Sport yatsinzwe na Mukura Victory Sport ku mwanya wa gatatu igitego kimwe ku busa, hanyuma rero ikipe ya Rayon Sport itsinda ikipe ya APR igitego kimwe ku busa ku mukino wa nyuma, bityo rero ikipe ya Rayon Sport
yabatwaye igikombe cy'amahoro ikaba izasohoka muri CAF Confederations Cup ikipe ya Peru yatwaye igikombe cya shampiyona cy'umwaka bikazajya muri CAF Champions League kandi kumwe na mugenzi wanjye Christian duhereye ku mukino wa Mukura Victory Sport yatsinze mu kipe ya Kiyovu ni kipe ya Mukura Victory Sport ku rupapuro byagaragaraga ko ishobora kuza gutakaza kubera ko abakinnyi Kiyovu Sport ifite abakinnyi bakomeye n'abakinnyi bagiye bagaragara ko mu ma equipe nationale bakinira Pichu Abed ndetse n'abandi ubona ko ari abakinnyi bafatika niki ubona ikipe ya Kiyovu Sport z'uyu munsi ikipe ya Kiyovu Sport mu byukuri urebye yagize nk'impinduka nyinshi cyane agiye gukora ubona ko baje mu mukino batizeye ko bashobora no kubona umwanya wa gatatu warebe no kubafana barafana bake bareka nk'abafana batarenze 10 twajya rero mu kibuga ni ikipe ya Mukura ni ikipe jeune n'abakinnyi bakina imyuta irenga 90 ndetse banakina n'ijana na 20 n'abakinnyi rero ubona ko bafite umukino wa je iri correct ntago bagira extra individual bitandukanye na Kiyovu Sport Pichu Abedi bateri mu mukino usanga bigoye ekipe ya Kiyovu Sport rero ikintu cyaje kuba kigora kuri munsi ekipe ya Kiyovu Sport nuko yaje yiterekizere binagaragara yaba n'ibyo nayimereye yo kubafana ndetse ubona ko nashua umutoza agiye akora gishyane zitamukanye z'abakinnyi ari umukinnyi w'ugero ubita Timbo Olivier niyo matche ya mbere yarakinanye na mugenzi we babakinye mu mutima defense uyu munsi bwa mbere mateka no vano niyo matche ya mbere yarakinye abanzamo numva ko wanareba Deni nawe nibwo yongiye kubagaruka mu ba startup ba Kiyovu Sport yari sura ubona ko nabo ubwabo basa nk'abiyakiriye ku mwanya gatatu bize kuba bibagora kubibona uyu munsi bavuga ko Kiyovu uyu mwaka nubwo yasoje mwanya kabiri muri championnat umuntu avuze ko uyu mwaka uyibereye umweru cyangwa se ane branch yabakabije nabwo yabakabije kuko ni ekipe mu byukuri urebye kuri karite y'abakinnyi irimo mu makipe akomeye ifite abakinnyi bakomeye kubura championnat ukabura n'icyamahoro twageze muri jeunes zigera muri eshatu za nyuma iri muri kimwe cya kabiri Champions Cup iri no kumukino ishobora kuba yanatwara igikombe cya championnat so bigera ku mukino bazaga gutakarizamo na Sunrise bahita aperiti bajya imbere banawe na aperi arira nabitsindira umukino kwishura umukino ubanza bagira igitego kimwe ku kimwe mu mwaka kuri ane branch kuri Kiyovu Sport hanyuma kuri Mukura Victory Sport ikipe yatangiye nabi ikipe yabayeho ifite abakinnyi bake ari naho byageraga akavuga ati se tuzakinisha nde tubanze munde hari asimburwe nande wava ko ikipe ya Mukura Victory Sport igize umusaruro mwiza nubwo itari ifite ibikoresho cyangwa se ibyo iri bujyane ku rugamba yababeshye ntabwo yabeshye kuko ni ekipe mu byukuri yatangiye umwaka nihutishije ni ekipe mu byukuri yatangiye umwaka ifite ibibazo by'ibirego ni ekipe yatangiye idafite abakinnyi urabyuka ko byigeze kuba Mukura ikaba kuri bandi tushufite umukinnyi umwe ariwe Clement mu izamu urumva ko yari ifite abakinnyi 12 ni Mukura yakomeje kugenda igenda yongeramo gake igenda ivuga ngo ifundi imigozi ibirayifasha ariko uko petit byagiye iminsi yagiye igenda imbere ni Mukura wabonaga ko iri kugenda isotinga ibibazo yari ifite mu uyu mwaka ijya gutangira so urumva rero ni ekipa mu by'ukuri ubona ko yagerageje ikaba inabonye umwanya wa gatatu ikaba yaragiye no kuri podium ikaba yanabihembewe ni ekipa mu by'ukuri yakoresheje imbaraga zishoboka cyane cyane umwaka urimo uragenda usoza hanyuma dusimbukire ku mukino wa nyuma cyangwa se finali y'ikipe ya APNC ikipe ya Rayon Sports bakinaga derby ya finale Peace Cup yarukaga mu mwaka 2016 imyaka 7 yarishize amakipe atongera guhura igitego kimwe n'ubundi Eric Nyirayimana yigeze gutsinda Rayon ari muri polisi igitego yatsinze Rayon Sports polisi yatwara igikombe cy'amahoro icyo gikombe yatwaye mu 2015 arongeye atsinze igitego kimwe agisubiza igikombe yitwaye agishubije reyo niki uyu mukino w'uyu munsi tutarawinjiramo neza cyangwa se turareba iki kipe imweze n'iri kirazize uyu mukino uyu munsi wo gusigiye isura mu by'ukuri derby cyangwa se finale iratsindwa ntabwo ikina urebye kuri position de balle ekipe ya APR yabaye cyane kwiharira umukino umupira kurusha ekipe ya Rayon Sports Rayon Sports ikagira abakinnyi busatirizi bwabo buri dangerous ubwo Rayon Sports yarekika baragaro iyo yafataga baro mu gihe ekipe ya APR yatakazaga baro ubonaga ko byageraga imbere ugasanga bigoye cyane ekipe ya APR muri defense so nubwo ngo ni Rayon Sports mu byukuri ifite abakinnyi bakuru ikagira abakinnyi b'abanyamahanga batanga ikinyuranyo mu kibuga
niyo sura nabonye byukuri kuko tutarinjira mu kino nko ari bivuze ni equipe Rayon Sports yemeye ireka APR irakina ko yari biziko nibajya muri duel zo kuvuga ngo baganye position de balle batari bushoboke ariko nabakinyi bafite abakinyi bari macuwa kandi bazi kuko igiye bafite balle barayikoresha iki n'icyo rero cyambere na mbere cyagiye uno mukino hanyuma na makipe abiri azaserukira u Rwanda ya muri CAF Champions League ngo ni ikipe ya APR ndetse na CAF Confederations Cup iyi ni ikipe ya Rayon Sports numupira washyira ku ruhe rwego kuko tuza makipe yo mu karere ahanari tuza makipe yazarahirize ahantu ziri turera makipe nka za Simba ahantu ziri turera makipe nka za Yanga za Vipers ahantu ziri uyu umupira bari gukina karite y'umupira urano ari umupira ko expose ko muza muhanga kuburyo umuntu yakizera ko imwe mu makipe mu Rwanda ashaka kuzisunika akaba yagira hagira mu matsinda ngubwiye yego abambeshye abanyarwanda ndetse nanjye nibeshye mu byukuri birazasaba imbaraga zikomeye cyane kuri Rayon Sports ariko ari yomeraho dore ko ari ikiri kuri politique yo gukoresha abanyamahanga mu gihe APR nubwo aramakuru arimo avuga ko bashobora kubyahindura politique ikagaruka kuri politique igeze gukoresha yo kuzana abanyamahanga birasaba ko Rayon Sports ireka aba banyamahanga rwa ngo ntago mapfobeje babonana na Bojera ariko calibre y'abanyamahanga tuzi bari muri za Simba na za Yanga ntago ariko calibre Rayon Sports ifite honestly birasaba ko rero yaba Rayon Sports izashaka abakinnyi bakomeye bigeze kunyura bigeze kuba bagera muri ayo matsinda ndetse banafite n'icyo gikombe ubwo bikaba bigendana na mikoro ugasanga rero bitazaza bitakunda so kuri equipe ya APR nayo same to you kuko rwa ngo APR ifite yego abakinnyi b'abanyarwanda beza ariko si abakinnyi iyo basohotse barabigaragaje inshuro nyinshi cyane ko batari kuri refo iyo bageze uhura na makipe na za Yanga na za Simba na za Rahiri bahita babakinyi bari hasi ariko no mu Rwanda barabitwara bisaba ko rero na APR yakongera ikare kuri ibintu bya kanyarwanda ikahita ijya yurikaza na APR idafite ikibazo cy'amikoro umunyamahanga mwiza ishaka yamugura ku kibazo cy'amafaranga na APR igifite so gumva rero igitekerezo cyanjye nuko mbona ko yaba APR na Rayon Sports ku kintu kijyanye n'abanyamahanga yazashaka abanyamahanga bageze muri ayo matsinda ndetse banatwaye ibyo bikombe ariko twazi gusanga ikibazo dusanga ko kijyanye n'imyamikoro ishobora kuzabagora yesu ngo rero ni gutyo gahunda zifashe cyangwa se zigenze hano kuri stade mpuzamahanga ya Huye ahaberaga ibiro byo gusoza umwaka w'imikino muri Ferwafa ubwo rero naho umwaka utaho w'imikino muri Ferwafa kubera ko bagomba gutangira icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri ndetse banakira amakipe yavuye mu cyiciro cya kabiri ndetse banasezera ku makipe yamanutse hanyuma kandi banakira shampiyona y'igikombe cyangwa se shampiyona y'igikombe cya Tourism Division cyangwa se icyiciro cya gatatu cy'umupira w'amaguru ari nako bazaba bakira kandi icyiciro cya mbere mu bagore ndetse n'icyiciro cya kabiri mu bagore bakira amakipe yazamutse mu bagore ndetse n'amanutse mu bagore bakayasezeraho ubwo rero twereka tuzasubira ubutaha nyine ubwo mu mwaka w'imikino wa shampiyona n'urufukana igikurikiyeho ni ikipe y'igihugu siko bimeze Chris ni ikipe y'igihugu 18 abantu bagomba kugaruka 18 hano ekipe nasionali bamwe batari bari gukina mu makirebe yabo bamaje kwinjira mu mwiherero ndetse n'aba bari muri APR na Rayon Sports nabo barahita ejo baragomba kuta basanga bagenzi babo mu mwiherero bagategura umukino ekipe nasionali izakinira kuri no stade mpuzamahanga ya Huye. Reka rero ngushimire Chris wakoze cyane Saddam. Ari nako shimira aba badukuteza amatwi cyangwa se badukurikiye kuri channel zose za BTN TV. Iyi ni Sports Zone yarimo ibera ihuye tureba icyabaye cyangwa se uko umwaka w'imikino muri Ferwafa usojwe ni ikipe ya Sports y'igikombe itsinze ikipe ya APR igitego kimwe ku busa igitego cyatsinzwe na Ngendahimana Eric amateka asubiyemo yo guha ikipe igikombe cy'amahoro abikoresheje igitego kimwe iyi Rayon Sports yigeze kwitsinda igitego na 15 itozwa na Kayiranga Baptiste kuri Stade Amahoro Police itwara igikombe nyuma y'iyo myaka rero yarishize Ngendahimana Eric arongeye afashe cya gikombe yatwaye Rayon aracyisubiza reka rero tuzasubire mu gihe umwaka w'imikino uzaba ugarutse ciao ciao singaye nguko rero uko byari byifashara kuri stade ya Huye Serge Rayon biraza gutuma noneho yicara ituze ntabwo iri butuze kuko abagiye kwiha igikombe nakabaye haye igikombe bo bwabo bagiye amasezerano yabo bamwe namwe yarangiye Bojera yari afite amezi atandatu Ruvumba yari afite amezi atandatu Onana yari afite imyaka ibiri Samu yagiye uretse na Rwatubyaye usigaye na Mitima aragiye urumva n'abakinnyi b'inkingi za mwambaro bagomba gutekereza ngo ese turabaye ibyo badusaba cyangwa se
Mura kenshi umukinnyi y'umukinnyi ibyo y'umukinnyi ataguha igikombe akenshi kumafaranga atekezaga ajya kubyo agomba gusaba ahita yongeraho icyo cyo kigintu cy'ambere rero gukinwa no vikipe ya sport nireke ubu n'urugamba rukomeye bago kuko bagomba kubaka ba project ku ntego za confederation cup kuko urumva ariko kandi nanone ntabwo reyo abafana bayo nubwo batwaye peace cup bakeneye igikombe cy'a championa Bacyane igikombe cya champion. Uba mwaka utabyo bapanga byose. Bagomba gupanga uko bagomba kwitwara neza imbere mu gihugu. Ako cyo bari bakeneye. Icyo bari bakeneye cyane nkeka ko no munsi ari Peace Cup uko Peace Cup rero kera. Niba heruka kera. Urumva rero ikipe ya Rayon Sports CAF Confederation Cup rani bigoye kurusha CAF Champions League. Impamvu ibigoye ni gute kugira ngo unyinjire mu matsinda. Ugomba kwanza no gukora n'amakipe yamanutse. Ehe uzo gukora n'amakipe yamanutse. Uramutse uhuye n'ikipe nka US Monastir. Iri itugahagarika. Meta ibakaze. Uramusuye n'ikipe nka Vipers igize nk'ibyo yakavamo n'igero matsinda. Yo muhuye nyine. Ugwa kazi. Ubwo rero ku ikipe ya Rayon Sports yo akazi bigiye kwihaniye. Niki? Nta n'ikindi, nta n'ikindi gitekerezo. Ubundi nkuko twa tumuntu turavuga ku mavundo akwiye kuzana umuntu uzajya udiringa na score. Gusa nuramutera ngo bakadiringa bavuga ati amafaranga dukeneye uyu mwaka nayo. Kuko nka buri ikipe Rayon Sports ntabwo ikeneye miliyoni ijana zo kugura abakinnyi. Zo ni nke cyane. Twone duke. Ikeneye amafaranga ari hejuru ya miliyoni 400 zugura bakina za rekritomo abizagura paravuga ngo abifite akantu kanya kazongera n'amasezerano abizagura na rekritomo hejuru ya 400 ubwo none za 300 500 magana atatu biba byizamutse ukavuga ngo gatatu tukazamuka ubwo ngo icyo usabwa ni iki bamwe banyamahanga bari ufite babi urahita ubirukana urabasezerera urabasezerera n'ubasezerera n'ubasezerera byanze bikunze harimo abagifitemo umwaka Ugomba kuvuga ukabaha yabo. Ubwo harimo Kamara, harimo Traore, harimo na Wena. Abo bose ntabwo baje n'umwaka. Kandi twibuke ko na Yesu n'amasezerano yarangiye. Urukumva, ndetse uko Yesu n'ubutamu n'amasezerano, ukagura undi mwata kumurenza kandi wamubona. Cyane. Wamubona mwiza ugiye muri Congo, wamubona. Ubwo ikintu Rayon Sports igiye gutekereza ni iki? Yego igikombe baragitwaye nibyo, ariko nimba batwaye igikombe, nibongere batwemeza tubemeze ko Rayon Sports yasohotse ibitandukanye na APR yasohotse niho akazi kagiye gukomerera kandi na APR ubwo niko bigiye kugenda ubundi izo kipe zose uko ari ebyiri ni miliyoni 600 kuzamura muri bije y'abakinnyi nta kuvuga ngo prime tuzabaha n'izi nta kuvuga ngo ibyo bazarya n'ibi urugero kandi baramutse bayakizemo amafaranga bagashyira miliyoni 600 hakazaho umuhaje utazanyemo indabyo mbi yo kugira ngo agiye kurya akavuga ati njyewe nje kugira ngo nzamure izina ryanjye nk'umu ajenti nzana abakinnyi kuko ni umwajenti yazanye umukinnyi mwiza mu kuzana miliyoni 50 agakina neza umwaka utagurwa ijana kuko agiye tubibona ubuse sugira aguzwe ijana kuko ari umwataka wari uteye ubwoba ibyo ngibyo rero ku mwajenti icyo agomba gushaka ku mwajenti uzanywe n'akazi icyo ni ikintu cya mbere bakamerekana n'amafaranga abafite miliyoni 600 wapi zishyize hariya Rayon Sports akazishyira hariya tukaba turi kubona ikipe imwe muri izo ngizo yajya mu matsinda nitajya mu matsinda yareka kujyamo bibona ubona ko nta kitari yakoze Icyo ni ikintu cya mbere ugomba gukora kuko niba twe igikombe cy'amahumusi ntibasanzwe bagitwara si ubwa mbere bagitwaye kereka byibuze yaba nka Kiyovu Sport ubu twe kuvuga ngo ikoza akantu ariko cyangwa se umukuru wa Victoria Sport ntiyari agifite ikipe rero twaye igikombe icyo gikombe n'ubundi bigifite nitekereza ko twaye igikombe tugiye gukora iki ubwo ngo niba abayobozi bari gutekereza gutyo n'abakinnyi barimo bafite amasezerano bagomba kwikaza bagomba kugira ikintu bakora kuko barabizi neza ko hari abo bazongeramo nk'urugero rwa hafi nka Didi Didi yaje choice ya kabiri akubona choice ya mbere ibyo ngibyo rero nibyo bose bagomba guharanira master akavuga ati nimba Ruvumba agiye kugenda cyangwa se agiye kumwongera amasezerano ariko nawe ngomba kugaragara muri Mediane ikipe ya Rayon Sports irimo icyo basabwa ni cash yes ubwo rero mbabwira ko turi kumwe na Gorilla Games company ya mbere mu kubetinga ku mikino Serge bafite gahunda yabo ya Bet Builder amafaranga 200 ukaba yashyira kuri konti ya Gorilla Games ukabetinga umukino umwe ukavuga ibintu byinshi biruze kuba mu mukino ku mafaranga rero washyizeho guhera kuri Desa kuzamura guhera kuri 200 kuzamura ashobora kugenda yiyongera bitewe n'ibintu byinshi bagivuga biri bube mu mukino bityo bikazamura amafaranga ushobora kuza kuba uri burya ariko kandi bafite na weekend jackpot yes bafite na weekend jackpot aho ushobora kujya kuri www.play.gorilla.games.com ubundi ukajya handitse GG jackpot wasanga imikino icumi baba guteguriye imikino icumi uko izagenda bagoshyubagoya imikino icumi uko izakinwa ubundi ukagenda ugafata ugakora prediction zawe cyangwa ukavuga ugatekereza uko imikino izarangira byabura n'uko iyo mikino yaba yarangiye washyizeho amafaranga 500 bagahita baguha miliyoni icumi yes miliyoni icumi rero ukaba wazitsindira barabwira ko rero kandi uyu munsi niba utariyandikishije kanda akanyeri 8 7 8 urwego cyangwa kongera kuri www.play.gorilla.games.com ukiyandikisha hanyuma kandi biramutse byanze bahamagara 0 7 8 8 3 8 3 9 0 9 cyangwa se unabasura aho bakorera ku mabranche atandukanye za Musanze za Nyamirambo za Kimironko
ahose ushobora kugenda kuma ukinjira bakaba bagusobanurira hanyuma kandi hari ingingo Francis umutoza wari uri kugitutu gikomeye cyane nyuma yo kuva muri mukuru atwaye Peace Cup ajya muri polisi yikanze yo biranga ajya kwa Kiyovu gikombe bagimbagira mutwara ku misegona rya nyuma ajya muri Rayon champion bayivaho Peace Cup aravuga ati reka rero twizirika turebe igikombe arakibona reka twumve hari ingingo mu minota mike cyane imbamutima ze nk'umutoza waciye muri ibyo bintu byose byo kugenda rwana areba rwana no kutirukana rimwe bakamukorera namati bamwe titumwirukana abandi batereka turetse reka none twumve uri yaciye muri ibyo bintu yaciye mu byose twumve icyo atekereza uyu munsi nk'umutoza mukuru w'ikipe ari ingingo Francis Christian umutoza ikipe ya Rayon Sport icyo yavugiye ihuye nyuma yo gutwara igikombe cy'amahoro novuga mfise emotion nyinshi ndaryohewe cyane intego kwari gutwara igikombe kimwe muri champion igikombe kimwe turagishyize ko naho novuga ntegeje kontra ikintu gikomeye cyane mu gushyikiriza igikombe abarebe bari banyotewe haciye imyaka myinshi ekipe idasohoka idatwara n'igikombe twijyewe ndabyakiriye neza cyane kuko murabizi twaciye mu bigeragezo byinshi nabyita ibigeragezo twaciye mu bigeragezo byinshi ariko turashobora gukombata turagwana habaye ibintu byinshi umutoza birukanwa iki ariko twashoboye kuba turi solide tuguma ekipe tuyishyira hamwe hama turonka iki gikombe rero novuga igikombe kingeho cyane ekipe nka Rayon Sport arafana badushyigikiye abayobozi ibintu byose nibaza yuko kuri jyewe nta gaciro nobiha ariko ndishimye kuba ntwaye igikombe muri Rayon Sport habaye malentendu habaye ikosa ry'uko umuntu yeretse ama ekipa hanashikira harabaye meeting ya mbere ya match ekipi iri home iri away rero twe tuzi batubwira ati mwebwe muri away kandi twe twari turi home haba twe twashwagiye ahantu meeting kuko byari bitegekanyije baratubwira ati apana ntiwinjire ngane mugende hari turahindura tubavuga ati none byahindutse gute ko ejo byari byapanzwe yuko twebwe turi home aratubwira ati twe turaza ko nizo twasitemere ku kibuga turinjira muri vesero tubitegura hageze ko tugura ishofu tugenda hariya kuri kote apele yakoreye ko niho yari ekipe home baratubwira ati mwebwe ni ngaha turaza ngaha turahindura apre turava muri vestiaire turaza turicara kuri bench ya away umutoza wa apele araza aravuga ati twebwe turi home dutegerezwa kwicara home turamubwira ati vestiaire ihari nirimo ni ya home kandi niyo muri away aravuga ati twebwe turi away dutegerezwa kwicara ngaha niko bitegekanije niko vyanditse turamubwira ati ariko uko vyabaye kose habaye erere kandi natwe si kosa ryacu twagiriye shofu na kuri away turi muri vestiaire ya away sivyo tutegereza kwicara kuri bench ya away aravuga ati ntibishoboka twe turi away rero niho haciye atangura guhogotana aravuga ati none duhinduye bench turahindura na vestiaire hajyamo ibindi bibazo rero ca turabirekera ababigejwe bashobore kubikemura kubwira dushobore gutangura match singa nguko rero ukuri hari ingingo avuga ati ni ibintu byari binshimishije cyane ati kontarangira rangiye ati ariko ndi gufoka singa kuba najya gushaka akazi hanze byari ibyo byiza kurushaho kimwe nuko yakabona mu Rwanda hehe ubwo mu Rwanda se yakabura ntese yajya ushobora kugenda agahita yifatira nka Ice Kigali niyo nyine yajya na Ice Kigali rero navuga ko uriya mutoza mukuru ari ushobora kuza muri Rayon ushobora guhita kwisubira kwa Mevese rero ariko sa Rayon Sport ikoze ushobora kwifatira wa Mevese rwose ajya hasi muri Rayon Sport yazana ndi ni garo no zumi na hete rafi ajya rero rero no uri muri ni muri Joliba ni gutoza Joliba ya garo mina hete abanga barese kandi yabaheka nyine mina hete rero kubera ko Robertinho nibishoboka Robertinho arabyakunda ni ya garo mina hete
Bretonnier ko isezo itana isezo simbi giye kujyamo ntago izamusiga. Bamumereye nabyo. Uje so bamwirukana? Ah baba. Bamwirukanye no Rayon Sports isabira mu kirere. Ngo ubundi Rayon Sports igaruye mina yete. Aze kuba zirika mu matsinda se. So kuri mu kirere wabaye saa 6 ikipe ya Mukura Victory Sport yatwaye mwanya wa gatatu itsinda zije vutwa bigarutseho ntago bitutu neza tutabitindaho cyane kora kutwana. Sibyo sinakubira mu gice cyane nabwiye kwa gatandatu. Rayon Sports Kiyovu Sports imaze ikintu kimwe. Wenda Jeff Baberika celebration z'abariyo no kureje igikombe cyaje umbwira kuri Kiyovu Sports imaze ikintu. Ngira kuri Kiyovu. No munani ku nota 90. Sise rubugonje akawutakaza. Yego. Sikoko ari cyo tutababwiye. Ahangaha umukino wari urangiye. Ndabyo contre attaque yabari abaje. Contre-attaque yabereye abajene ba Mukura Victory Sport. Ikintu wabonye ni iki? Ni umwuka wonyine. Kurezista. Noneho nari razu. Reba uburyo barekipe baro. Reba uburyo Cedric yagiye. Uburyo yambutse. Ntabwo wagira ngo wajya hari ku munota wa mbere. Yaratambutse. Bagira ngo wenda araza kure araza kugenda mpaka kumurenganya. Babona arinjiye. Noneho umuhungu we umuhaye neza nawe ku kirenge cye. Urumva rero nago Kiyovu Sports ntago ari abakinnyi babi nta kindi irimo irazira. Kiyovu Sports ntifite abakinnyi badafite experience. Abakinnyi ba Kiyovu Sports ni abakinnyi navuga ko bo ubwabo nabo barabizi. Sinzi wenda niba babizi ariko nureba mu izamu kugera kuri atake bafite benshi. Icyo ni icya mbere umukinnyi wabanjemo n'usimbuye abari beza. Ni perezida wa Rayon abakinnyi bamuteruranye. Ni ibyishimo urumva perezida wa Rayon kugira ngo abone iki gikombe byaramugoye. Ikindi kandi Rayon Sports buri gikintu yazize cya mbere muri shampiyona nabwo kuba itaratwaye kino gikombe si umukino wa gorira. Abantu benshi turimo turavuga umukino wa gorira ko si ikintu cyatumye atwara igikombe cya shampiyona. Wenda nuko tuzagenda turabigana ariko ikipe ya Rayon Sports yazize imvune agize mu minsi ya mbere. Agiye itakaza imikino idasobanutse mu minsi ya mbere biza gutuma rero isa nk'aho ivuye no muri kurusi. Yasubiye muri kurusi nayo yapera bitewe n'imikino agiye itakaza yo na Kiyovu. Ubundi Rayon Sports iza kugumana Osaruwe akiri muzima. Rwatubyaye ahari. Onana ataravunitse. Biriza ari tayari. Ukeka ko ikipe ari kibazo ari kuzagira. Kandi bigeze no kuvunisha mugana ijuru. Nizo gufata defense yose ngenda Imana reka gakina muri defense. Basiganye rwatubyaye gusa. Urumva rero barasiganye na komitimu. Urumva ari ikipe ya Sports yabuze igikombe kuri icyo kintu. Kandi uvuga ku ikipe ya Kiyovu Sports, gira ngo ni ikipe ya Kiyovu Sports ntigeze inavunikisha. Wapi? Ahubwo habaye ikibazo cy'umutoza. Umutoza ntiyamenye ubwenge bw'uburyo yakora rotation. Kuko wenda rotation yakoze nziza ni rotation kwa Eric Iracyadukunda na none Felicien. Ariko igomba no kuzajya ikora kuri Serumugo mu gihe wenda bagiye gukina mpamye neza nashidikanye yuko match ya Sunrise ntuza ari kuyikina. Mbonyi kandi ari kuyishobora. Ntabwo ari kumunanira. Match za Etincelles ntabwo ni ibibazo uburyo Kiyovu yashyiragamo Serumugo. Hagomba kujyamo Mbonyi. Bakamuruhura. Yes, ari nkabona ko kuno batangiye kwegereza Abedi imbere urukumva aho bagomba kuzajya bamukuramo akaruhuka bagashyiramo bamugenzi Bienvenu bakajya mu kibuga banyize ngo Fiston akinege buryo batsinde kipe abakinnyi bashobora gutsinda kipe. So nguko rero uko byari byifashe muri stade mpuzamahanga ya Huye ariko n'ubundi bari bagomba kuva i Huye bazamukanye igikombe bakakizana i Kigali rero bakoresheje imodoka ya Visit Rwanda nkuko igikombe hanga cyashyigeze Nyabugogo bavuye i Nyanza gukora uko reyo yinjiye umujyi kabisa bavuga bati ibintu bimeze bite ngayo nguko Sport ubundi nuko nyine igikombe n'umuntu cyatari iki kipe imwe ariko ubundi abantu benshi sha bakifuje ko reyo atwara igikombe kuko nabonye bitanga ibyishimo mu Banyarwanda benshi si nkubeshye. Sinzi niba abonye aka video jene na posti nzano ku isoko mu mama rwose umugore arimo arabyina yishimye arimo arishimye indirimbo ya Rayon Sports baririmba Murera. Eh nabareye turaganje Murera fireworks urabona ngo bavuga bati twende urumva rero Rayon Sports twa igikombe biba nka semi bari nk'ibiro bari uko bavuye angaha bajya kuri Kigali Pere kwinjira ntago byari ubuntu byari 2003 2003 2003 umva byari 2003 byari 2000 2005 2005 ubwo rero igikombe baragiserebura muri uwo mugoroba n'ubundi byari hano bageza Kimisagara nababwiye igihe cyo Rayon Sports ngo igiye gutekereza ni urugamba rukomeye bose ko urugamba rukomeye rero rugiye kurangira ikintu cyo gutekereza ni iki n'abafana bo ngabo bahari n'ubuyobozi buhari n'umuterankunga na Jacques bongera abaterankunga naba bandi bagura amatike y'umwaka wose ya miliyoni urukumva bagombe bagende bashyira hamwe amafaranga bashyiramo fan club bayisaba amafaranga babwata amafaranga musabwa bayiprofita hakiri kare kubera ko Rayon Sports imeze neza ubu
bakufita kirikare cyane kuko onana nagenda abaraza tanya gucika intege cyose cyambere rero bagomba gukora ikintu kibagomba guprofita byanze bikunze mundu buri hambere bahita bahera kwanze bagomba guhita banyenda bahitaje mu izamu bazene sebwato sebwato ni free agent sebwato ni free agent bamuzana se mundu bagomba gufata fan club ikagura abakinyi babiri bimbere mu gihugu bifuza bo bifuza kandi bezeri kagura bakinyi ibo bimbere mu gihugu bifuza babiri kandi babanyamahanga bagomba kimwe mu gihugu cyangwa abanyamahanga babiri mu gihugu mwifuza mwega mu kiraho masa amafaranga natwe icyo muzadusaba no kubashaka icya fan club cyo kivuyo fan club business kandi cyikome kigeze kuri Kigali Pele abangaba rero bano ba Sadati bano ba Gacinya bano ba Haji niba kiri muri mu baterunga bari bikipe rukumva nabo babwiye ati mudukeneye ko mugura akinyi aba babiri bonyine kandi ngo bakinyi babiri ageye kugura rega ntago ari kubagura gusa bakazamenya bakinyi nimba basinyishije umwaka cyangwa ibiro bakazamenya ibyabo ndi kubona ibizagira gukora ku mufana ntago umufana wo kuvuza wuvuzera gusa no gutera inkunga ekipe nabo byose bagenda none bakagenda kuvuga ati twebwe natwe ekipe twinjije amafaranga amafaranga twinjije tugomba kuyakoresha iki ngiki tugomba kugasaba ko tuzi ko tuzanayinjiza abafana ngombwa bo bazasora amafaranga ariko binjiza iki byishimo hanyuma rero reka tuve aho ngaho muri Rayon Sports twigire umukino w'amaboko cyangwa se umukino w'intoki wa tennis hano mu Rwanda rero uyu munsi ari kubera icyo nakita nk'igikombe cy'isi cya tennis icyitwa Billie Jean King Cup ni imikino rero ihuza amakipe y'ibihugu ariko icyiciro cy'abagore ubwo rero ni ushobora kuri kubera bwa mbere mu Rwanda ndetse no muri Afurika ubwa mbere rikaba rikorera mu Rwanda hano rero byari mu gitondo ku cyo bita kuri rasamburema yo gutangiza iri rushanwa hanyuma rero ni irushanwa ryitabiriwe n'ibihugu 11 biri mu cyo bita group 4 ya cyangwa se ni muri kategori ya 4 kuri ranking ya ITF cyangwa se International Tennis Federation itsinda rya mbere ririmo u Rwanda nk'abakiriye hanyuma nk'uko mubibona hano kuri screen ejo rero bahabaye tombora u Rwanda rukumwe na Mozambique Ethiopia Tanzania na Angola Cameroon DR Congo Kinshasa ndetse Congo zombi yaba Kinshasa ndetse na Congo Brazza kipe y'igihugu ya Madagascar ndetse na Senegal bakaba muri nditsinda imikino yamaze gutangira uganywe rero icyo wamya inkuru ziza nuko abanyarwanda babiri babanje gukina cyangwa se uheruka gukina witwa Chantal Mutuyimana amaze rwose guhanagura uwitwa Iriga Adolfo Joao ni umunyamozambique kazi amutsinze amaseti abiri ku busa hanyuma undi mukino rero umunyarwanda yakinnye Umumara Rungu Gisele nawe yigaragaje atsinda set ebyiri ku busa atsinda uwitwa Joao Iriga Umumara Rungu Gisele yatsinze uwitwa Helene Kumaro w'umunyamozambique ubwo rero imikino irakomeje hariya kuri IPRC abantu mugende murebe icyo bita tennis iri ku rwego hejuru hanyuma mu kanya kandi uwitwa Miali Ranaivo umunyamadagascar atsinze uwitwa Rinda Claire Elundu nga umunyakameroni amaseti abiri ku busa undi mukino rero warangiye ni umukino uhuza Gasharene Wantona Bunkuta wo muri DR Congo atsinda uwitwa Manyama Maisa umunya Lesotho namutsinze amaseti abiri ku busa hanyuma kandi uwitwa Gabriela Martins umunyangora ubwo ni mwitsinda hano ubundi amaze kuba akina n'uwitwa Mekedes Shumet umunya Ethiopia Mekedes rero yatsinze Gabriela amaseti nawe abiri ku busa hanyuma rero ni gutyo gahunda zifasha hanyuma kandi mwitsinda B uwitwa Reya Crosetti umunya Senegal nawe yihanije uwitwa Naisa Melissa Loget amaseti abiri umunya Congo muri Congo Brazza umutsindira amaseti nawe abiri ku busa ubwo rero ni gutyo gahunda zifashe hariya muri IPRC imikino izarangira ku tariki 11 arwo bazamenyekana ikipe ku wa mbere nubwo bazamenyekana ikipe rero izaba yaratwaye igikombe cy'uyu mwaka reka dukurikire ubutumwa bwa Intracofit ingufu Gin Limited ndetse na Rwanda Forum twe tugaruke mu kanya dukomeza n'ikiganiro cyacu no dukomeza gushimira abantu badukurikiye cyane biganjemo abakinnyi bavuga bati turi mu biruhuko abakinnyi benshi cyane abakinnyi benshi baradukurikiye muze MC mvango MC Muhinda Brian nange Muhinda Brian ibugesera eh ari bisera guza barundi bane akura mu defense bundi yakwizi Kigali hari ndi deal ubwo iri mu bugesera mu mediateur bashaka bona amakipe yakinnye mikino nyuma y'igikombe cy'amahoro ejo bundi mu makipe nari yarihuye ikipe ya bugesera irakura mu mediateur hatari ngoze ninde koko wowe ibyo bireke ninde koze umukino wavuze transfer tuzazitangira ko neza ko gatatu ariko urukumva
Je uri kuva muhinda? Muhinda agenda bana kwizira indi kigara. Muhinda ikipe yajyama gakina kumva. Igorira. Ikipe yajyama gakina kuburyo yumva. I'm not going to be able to do it. Gori hari umutoza mwiza nta bintu byo guhindagura n'abatoza n'ubura gatera buri yafatisha utagira ngo urukumva gorira none none gori no gutanga bakinyi ko muhinda nashaka yigende kuko kabanga nakagenda karwana na Samu kabiri reka dukurikirwa utunga abo batera ngo cyangwa afatanye gori rw'abatatu twe tugaruke mu kanya dukomeza na show yacu Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Food Car Medom na Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye Uzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 89 52 Cukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereze kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba Gura matero tavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matero ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda singa ngo ko rero uko gahunda zifashe nyuma yuko tuvuye rero muri tennis cyangwa se biri jin King Cup ubwo rero reka tujye muri Taekwondo kabisa n'ikintu y'intoki muri weekend n'abari bafite gahunda muri Taekwondo bari bafite ikitwa Korean Ambassadors Cup kino ku nshuro ya 10 kuva rero irushanwa rya abacreated bya bakinaga rero inshuro ya 10 hari muri BK Arena hanyuma kandi rero ikipe ya polisi y'igihugu cyangwa se Police Taekwondo Club niyo yegukanye imidari myinshi imidari 5 urumva ko rero polisi na Taekwondo kabisa baba bari hejuru cyane hanyuma kandi uwitwa Umutesi Adeline yabaye wa mbere mu bagore mu batangije imyaka ibiro 23 dore ryatsina rya babagabo rero bitwa Cookie Won biyerekana nubwo mbere bageze mu Rwanda bakora ibintu seri jo nzaba zibereka video bakora ibintu bitangaje cyane Tu ino ukimara kubona iriya foto urahita ibaza ibintu byinshi cyane urumva ukuntu umuntu ashobora kujya mu kirere agakoza amaguru ku kintu kiri mu kirere akagaruka abadufa none abafashe turi icyo akina nabo bahagaze ijuru y'abantu bahagaze so ubwo rero uwitwa Nizeyimana Savio niwe utwaye mu bagabo batanije imyaka 2038 sorry ndetse na niyo mugabo happy warengeje 2024 mu giciro cy'amakipe rero mu buryo bwa team Dream Taekwondo Club yabaye ya mbere yari ya yingindu viba mu Gatenga. Yabaye ya mbere mu bato. Dream Team. Dream Taekwondo Club n'uviba mu Gatenga. Hanyuma yitwa YF y'i Burundi yabaye ikipe yagaragaje ukwihangana kurusha izindi. Cyangwa se Fair Play ndetse n'ikipe ya Tanzania Taekwondo Team yabaye ikipe yagaragaje ikinyabupfura. Ni mugere rero kipe nziza mu bagabo bakuru ngo ni senior taekwondo police taekwondo club niyo yakurikiwe na dream ndetse na kirehe taekwondo club muri rusange rero umukinnyi mwiza w'umukobwa mu kiciro cy'abakiri bato
yabaye Aline wa Dream Fighters Club mu gihe Elise yabaye wa mbere mu bahungu neza yabaye Mutesi Adeline wa Police Taekwondo mu gihe mu bagabo yabaye Clanima wa Uganda Taekwondo Team irushanwa rero ryakino ku shuro ya rya 10 kuko nababwiye ikaba ryashyitirwa n'abakinnyi 250 vuye mu makipe 30 arimo 23 y'imbere mu gihugu hano mu Rwanda n'arindwi yavuye mu bihugu bya East Africa birimo nka Kenya, Tanzania, Burundi, DR Congo, akaza ikipe ya Sudani, Sudani y'Epfo, Ethiopia ndetse na Botswana. Nguko byari gifasha rero hariya muri BK Arena byari birori kabisa kwinjira byari ubuntu abantu barigaragaza ibintu bigenda neza cyane. Ngo rero no gutegereza tukamenya niba Rwanda Taekwondo Federation ifite indi mikino wenda abantu bashobora kwitamo njye bagakurikizaho. Bakongera bakisubirira muri BK Arena. Nabonye muri tennis bazavamo bahita bajya muri Davis Cup. Cyane direct. Hanyuma rero tujye muri CAF Confederations Cup serije ikipe ya USM Alger nyuma y'imyaka irenga 80 na kubishinzwe ko yashinzwe 3-5. Ubundi ni ubwa mbere twari CAF Confederations. Ubwa mbere twari CAF. Ariko ukamenya ko 2015 yageze finali itsinwa na TP Mazembe ya Champions League. Yarengeye gukubitwa yarabuze gato. Habuze gato cyane. Hanyuma rero igitego cya Juma Shaban ntabwo cyatumye ikipe ya Yanga yes Yanga ihikura kubera ko umukino ubanza wa Yanga yaratsinzwe ibitego biri kuri kimwe ubwo rero igitego babonye byahise biba 2-2 so aggregate rero irabagonga hanyuma rero ikipe ya USM Alger ihita ikora amateka itwara igikombe babonye umufana uburyo acana ikibuga umwotsi kuburyo utabona mugenzi wawe ntabwo Yanga bararenze ariko icyo nakundiye umutoza wa Yanga sinzi impamvu rikunda kubikora yari wabashyiramo ikipe ya Nasreddine Nabi yari wabashyiramo ikipe yasohoka ikipe ya kabiri kuko nka Stefan Azizki ntabwo ari mu kibuga uno musore abakina gatatu yitwa Romarisa yabanjemo ahubwo ari Romarisa wundi Romarisa ni wa mbere gatatu ni Romarisa ni itera ariko kunywa ubwashize yari abanjemo wundi yitwa nde uno kina gatatu wundi sinubuka izina eh ando yarabanjemo tari Romarisa kuko Romarisa yinjiye masimbura Match ibanza ntabwo Romarisa yarangoye igiki. Urumva ikipe ya Yanga ubona ko yari yashyizemo impinduka. Ndetse nabona igitego hakiri kare cyane. Naba mayere bagerageza kukwataka ariko biranga. Ngira ngo wenda ikintu navuga ko babuze nanone ni motivation y'umufana. Umufana yabaza. Nyeka ko cyo gitego babonye kare yabaza kukibona nka Dar es Salaam yabaza kukibona. N'ikindi cya kabiri cyari kujyamo. Rero ubundi burangare bagize gutsindirwa iwabo. Gutsindwa muri affaire yarangiriye Tanzania urumva ni ukutagira experience nyine yo kuba muri finale ya CAF Confederation Cup urabona nabibazaga hari nabibazaga uburyo ariho bari bagakeneye bati kuko turi gukina finale gusa njyewe umuntu nashima wabo bafite umudefenseri kweri kapiteni Bakari Mamunyeto ura ntabwo ari bugumeyo uko mbibona ndabona njyewe ndugura ngiye kugura muri Yanga Mamunyeto aradefenda cyane mudefenseri ukomeye ngiye ndugura muri Yanga nahera kuri uri uyu se number 5 goalkeeper Dickson Job goalkeeper no kuyemo penalty uze Jigi Diara yabaye man of the match Diara urukumva iyo batamugira Diamond Platinum zamahaye $2,200 cy'idolari mu gitondo mu kaga yabihaye nde munyezamu yabwo rwose ntacyo yagomba kubimuha rwose byihuse arabimuhaye mu kaga twije studio bari kubimuhereza amahaye arayivugurutse mu ntoki $4,200 ni nka $10,000 z'amashiringi ya Tanzania gatakira ntacyo utakoze hanyuma munsi urabizi ko bafite match na Mbeya bagomba kujya gukina Mbeya Yanga ya champion ariko perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan abwira ati rero ndashaka ko duhura mu gishyushye ndashagura namwe noneho iby'urugendo rwanyu rwo kujya Mbeya ngiye nabikemuye indege irahari turamara guhura dusangira muri indege Ahubwo ati ndege n'ubwato. Ariko nta kintu itakoze byose birabyemerewe. Kuburi ya uri se ikipe mu karere ka muri East African Community yageze cyane na mateka. Ahubwo uratwaye ngo dukwiye guteramo. Yes. Kwa kuguri ya ngo tuvuga ati nta kintu mu byibuza. Mwatumye n'abakinnyi bacu bagira ishyari ryiza. Ubwo rero Yanga ikaba yacyuye. Ariko izi kipe rero nizo twahuye man Rayon Sports ijya mu matsinda. Ni ukuvuga ahangaha bari bari kumwe nyine mu itsinda uzi nka buriya kandi y'amafaranga Yanga icyuye $300,000 yuruma tsinda asaga $300,000 n'ubibona ni kuvuga ni ibyo ubona kashi gutya udashyizemo ya yandi Yanga udashyizemo nyine mukwa kumwe kalifi ayo baguye hari y'umudari amafaranga wa nyine y'umudari
Basa. Ayi mudari. Ndashimanye ko muburira wandi mujye muhi. Ahubwo bura uzikindi kintu yanga yazize kutabona Bernard Morrison kutamubonana kugiye. Eh yatinze kuza. Bernard Morrison. Bernard Morrison ari numukino rukomba kubafasha ku mukino wa mbere buri yaza kuba hari. Si kwa meze se. Rukuvuga ikipe ya mbere ifata miliyoni 1.5 y'amadolari. Miliyoni 1.25 by'amadolari. Aha. Rwanda ko ngiye kumubariya sezo. Donc vous voyez le chapitre 20. Umva. Biro 23. Barazamuye. Ubwo ndivuga event kugira nyina n'amajumve neza ikipe ya mbere afataga miliyoni 1.5 ubu rero zarazamutse ikipe ya mbere ifata miliyoni 2 z'amadolari America Confederation Cup yego ikipe ya kabiri ubwo yose maraje afashe miliyoni 2 ikipe ya kabiri Young Africans yahawe miliyoni y'idolari yo kwambura na mudari ubwo ntago zishyize amande yo kujya mu matsinda kujya kimwe cya kabiri ifaranga afatiye hariya suka rimwe na 500,600 buryo rimwe na 600 buryo byose aho bishyizemo rimwe na 600 gute nyina nawe bajye babona kandi bagenda babahereza urumva yakuye miliyari y'amanyarwanda yakuye miliyari y'amanyarwanda kandi umutoza kandi ntabwo perezida yigeze ashyira amafaranga menshi wapi wapi utashyize amafaranga menshi ayizi nyine perezida amafaranga yabahaga perezida wa tanzania ubwatsi n'ubu arabongera ndi nayo nayo yabahaga nayo niyo rero bahita bifashisha mu rugendo umukanya arabongera ndi kuko arabahana cya gitego arabaha umunani by'idolari bya kiriya gitego 16 kuko ni umunsi wa mbere n'uwa kabiri yego nka arabera 13 by'idolari uwitwa Jigwidi yarawe enye miliyoni 200,000 yamaze kuzica aya muhaye mu ntoki yakoze arahura n'abari barigi reka nze wenda nshobora kubivuga abantu kugira ngo ndi kubeshya reka mereze Jeff Diamond amuhereza inoti ariko ataziha Jeff ariko uziha Jigwidi yara kuko abantu bashobora kugira ngo yazihaye Jeff umuzamu yarakoze yagaruye ikipe mu mukino ayigaruramo ayigaruramo ikintu nyemerera gifite n'imbaraga noneho kigira courage kizi gukinisha abakinnyi ibirenge kiba kigupasa buri segonda ahubwo uriya mukimerera muhamagara ari umunyezamu wa kabiri wa mari ntabwo natahamagarwa arakina arakina rwose wenda Jeff araza kugucamo amubereke ubwo araza kumubashyiriramo hanyuma kandi turi kumwe na namwe dufite n'ubwo rwego rutandukanye birumvikana yego dufite urumva dufite ahupa dufite star times dufite nobilis na sentinelo dufitemo urumva na dodoma of course matra dodoma ubwo rero Jeff turatuntu niba twakunze yatubereka dore ngaya amafaranga n'igikombe rwose cyane rwose yavuze ati muzamurushanwa yabaye man of the match ariko muzamurushanwa muri CAF Confederation Cup ntabwo ikipe irasohoka y'intuzi ariko ashara didak kuko niba yarabaye man of the match ku mukino wa nyuma ngo byarangiye harabarimo hari n'umukino wa mbere ga yakinye neza kandi do areshya na Diamond cyane yamuhaye rwose 400,000 arambwira ati wakoze akazi katoroshye ubwo ngo yabaye muhere hari muri studio za Wasafi eka niwo byabiri kabisa president yanga na bamubwiye ati njini hari Said ati nawe harya harya amunaiza fana Simba de Grand Diamond ya fana Simba nuko amunaiza fana Yanga rero kuko zitanga ya manaza afite n'indirimbo yayo uyu rero hano ni kuri muri studio muri mu office ya Diamond nyine kuri Wasafi kuri radio Wasafi anikorera president rero yatumyeho yabwiye president nyine Hari Said amubwiye ati nzanira wa munyeza timugende inaha umunzanira kuri ku kazi ahangaha rero bari kwa Diamond ahantu akorera studio iri nyuma y'uriya mugabo wambaye inkoze ubita Mauri Dikiteng mubi cyane perezida Yanga njye naramukunze cyane n'umunyamugi kabisa mutawuneri kuko nabyatebeje rakose oya munyamugi gatanga cash n'ubu ararikura aburiye hari perezida yeje abayibyinira bari mu rugendo bagiye mu gice cyako yayobora nk'ikipe imwe zasohokera iki gihugu nuko bishaka kutana nuko bitakonda so reka tuvuge ubutumwa bwa Star Times no Bilis Matera ya Dodoma ndetse na Ahupa twe tugaruke mu kanya dusoza n'ikiganiro cyacu nyirizina Inyango nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga.
kabasanga ni zerero nobili siguta jini naga sembo ye kuwa kubusaba ni mubaga sanjie bazimanele sinjo shavuzima sentinero ichanga chidawushi chaka nobili siguta jini na sentinero zengwa na mahanga mamuri skydrop industries za hiwatu mujasera mukarumuna tumwe muru jirariko ikindi ni zingwebga na bagoda batwite chimga naba anabadi musimia kachumi numunani duhamagare kurizeru karingu munani munani mirongu tatu naringe mirongu chena numunani mirongu nani naga tatu cyangwa 0789 7 41 46 Kwezi uhabwe yisumbuyeho gura bonuma y'kwezi urebe buke yo hejuru kuyuguze uguze unique cyangwa super buke ahabwe iminsi itanu y'inyongera iryoherwa na Magic Sports TV shede yoyo nyine ikwereka shampiyona y'u Rwanda live mucikwe n'imikino mpuzamahanga nka CAF Champions League Confederation Cup bakunzi ba Cristiano Ronaldo ni kuri Star Times Bundesliga bakunzi ba basket tubafitiye na NBA Star Times ibyifuzo byanyu n'inshingano zacu waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri afurika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma nk'uko u Rwanda rukwibyiza nawe ukwibyiza mu rugo rwawe gira TV iwawe wishyura make make uhereye ku 11,500 ku kwezi gusa ku bindi bisobanuro wahamagara 0795 91 4141 na 0788 64 54 58 58 cyangwa ugasura urubuga wa eshatu akadomo ahupapay akadomo rwa ukaba wanadusura ku biro byacu biri muri Centenary House igorofa rya kabiri yebita ahupa gira TV wawe kabisa gahunda ni gira TV iwawe hamwe na ahupa limited ibintu byane neza cyane ukeneye televiziyo kwishyura make make ngwino hano kuri office za BTN niho nabonye ibyo byose bita bigenda make make rwose gake gake ugende wishyura gake gake TV tuyibona ubwo rero uyu munsi uva ati se ko nshaka kujya ndeba nahunyiza urumva ni hano bibera nta handi kabisa reba nka puse 17 180 singi biri acha cyane 180 urayicyura rwose kano no gukwishura gake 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 akosha amanyarwanda turi gutera imbere cyane kabisa gira TV promotion kabisa ya gira TV iwawe hamwe na ahupa limited ibintu muze rero babahe televiziyo we futega moto cyangwa imodoka uvuga ati ngira mugeze kuri office za BTN nshaka televiziyo nkishyura make nkazishyura ndi ubutaha bahita bayiguha rwose iyo bayita ahupa limited kabisa kuza niyo gahunda hanyuma kandi twihuta cyane Serge mu gihugu muri Champions League naho bakinaga ikipe ya Al Ahly yarahiriro yarayibonye atatu itsinda ikipe ya Wydad ibitego biri kuri kimwe umukino ubanza kuko umukino wo kwishyura tariki 11 ngo ni ku cyumweru urumvikana igitego cya Taupelisi cyo mu 50 baramaze kongera hino kugira ngo bajye kuruhuka aterekamo igitego hanyuma kandi 1959 wita Kahlaba Mahmoud aterekamo ikindi gitego uyu nguyu ntajya siba gutsinda rwose ahatatsinze ubwo Paris atsinda bibiri hanyuma witwa Saifedine Buhra aza gushyiramo ikindi gitego 1986 ubwo rero umukino wo kwishyura ni ku cyumweru ariko ngo tuzamenya ikipe izatwara igikombe cyo bamenya cyo nuko umwaka ushize Wydad yasekuye arahira ibitego bibiri kimwe i Casablanca none bagiye kongera gurira Casablanca muri match retour uko byageze ubushobozi hanyuma kandi mu gihugu cya Uganda ikipe ya Vipers izaba isohokana bibiri yatwaye champion n'igikombe cy'igihugu Stanley Cup yatsinze Police Uganda igitego kiri ku busa kwa gatatu ubwo rero ikipe ya Vipers yerekanye ko forum yakuye mu matsinda yahise zizana imbere mu gihugu igitwaro cyo bita Uganda Cup cyangwa se Stanley Cup kabisa
ubwo rero hanyuma kandi mu gihugu cy'Ubutaliyani Serge Zlatan Ibrahimovic yavuze ati rwose ibyo ntakoze acha takoze ibyo ntakoze ubwo ntibibaho nta nani cyo takoze ubwo rero Zlatan yashyize mu makipe 10 ari professionnel mvango mu makipe yaciyemo mu buryo bwa senior kuva yava muri Marumo amakipe 10 yose yaramaze kwakina none hari inkuru yavuga ko ngo ashobora kuva hano ngada seze harazajya muri Monza anasezera bivyo yavuze ati rero giye singiye kugwa mu kibuga ubwo rero ikipe ya AC Milan yatsindaga Hellas Verona 3-1 nyuma ya match bavuze bati warakoze rwose uri umuntu wacu twarabanye akinira mu kipe ya Marumo akinira mu kipe ya Ajax Amsterdam akinira Juventus de Turin akinira Inter Milan FC Barcelona AC Milan ayigarukamo ajya kwa PSG ajya Manchester United Los Angeles Galaxy mbere yo gusubira muri AC Milan yasoreje mu gahunda bamwita imana y'abanyaswede acha takoze uyu ngunge hanyuma namwemeye kabisa hanyuma kandi kwa gatandatu ikipe ya Manchester United yaragayikaga muri FA Cup ntabwo yagomba gutsinda City tiregera ngo rero ibitego biri kuri kimwe ibitego bya Ilkay Gundogan bibiri byombi hanyuma kandi igitego cya Manchester United cyatsinzwe no bita Bruno Fernandes penalty ku 33 filime itayizinga rero muri FA Cup rwo ikipe ya Man City yatwaye championat itwaye FA Cup iri finale ya Champions League kiparagwira reka tuzasubire ku munsi w'ejo bantu mwa mukunda ibiganiro byacu ndavuga ibya sport numvikana ubwo dushimira afatanye ko turi mwe bose nawe badukurikiye cyo kimwe no Jeff wari kubanga bw'ibyuma kabisa nawe tumubwira tuti hasta la vista witwa Ivra wa musanzura muzi se Ivra gadi gadi nke muzindi umwana ari muri AS Muhanga n'ukuri Aya shoti wa shoti mu kwa feri mwiza cyane ari mu karere ka Muhanga rwose Reka tubashimire tuzasubire ku munsi wejo kabisa